nuko dutangiye filime yacu. Bimeze bite? Nuko dutangiye filime. Asa nk'uri gutwara mu buryo butamezemo neza. Waje no kuva mu modoka ni ikibazo. Umugabo afite amaraso. John Abraham, uyu mugabo aratwiga. Yewe no misenseka. John Abraham, mambo vipi? Namugaruye. Yajano bamurashe. Ese uyu mugabo yabaye iki? Bimeze bite? Umugabo bamurashe. Ameze nabi. Nimba batamurashe bamujombye nk'uruntu rw'urwuma bamufashe. Umugabo aravuze ati ndi gupfa. Ati ndi kumva intambwe z'urupfu ziza zinsatira. Mbega ibirenge by'urupfu. Uburyo nakifuje se shaka kongera gutangira ubuzima bwanjye mu buryo butandukanye n'ubwo nari mbayeho. Ati wambwije ukuri buryo wambwiraga ukuri inshuti yanjye Sadati. Ati burya nari ndi kwiruka nsatira irimbukiro ryanjye. Uburyo nifuza ko nakabaye narakumviye. Rya joro ngataha. Iriya joro rero uyu mugabo dutangiranye sinzi ikibazo yagize ari kuva amaraso. Ati ubundi gupfa. Atari ko inshuti yanjye yitwa Sadati yajyaga mbwiza ukuri. Ati uburyo nifuza ko rya joro Sadati yambwiraga ngo ntahe burya nakabaye naritahiye. Bimeze bite rero? Atari ubuzima bwari kuba bwaragenze ukundi gutandukanye nuko. Kabiri chalna yaar puri raat hone aa gayi yaar. Kabiri biro dutedore bugiye gucya. Barakwereka uyu musore Kabiri dutangiranye yatangiye kwibuka umunsi umwe hari nijoro basinze n'abagenzi babwira ati dutaye burije. Nawe uricaranye nawe haguruka guruka. Saa 11 zigiye kugera. Kabiri basi basha kumwumvisha Kabiri. Ab chalna yaar. Kabiri tugende dore burije. Umusore ni umusinzi. Atangiye kwicuza avuga ati byibura rya joro mbimenye ngatahana namwe. Ibi byose nago biba byarambayeho. Ni inshuti ze bari basangiye basinze. Kabiri yanze gutaha. Ari sube hone wali hai yaar. Bugiye guca mu kanya. Ariya mu kirere. Sube hone. Uzi ko bugiye gucaye. Reka tuba dutegerejeho gato. Surat sahab ko good morning kahe. No ni bucya. Tuze gusuhuza izuba tubone gufara. Erega ni inshingano za muntu. Hame ek dusre ke sukh ko tugomba kwita ku byishimo n'akabaro ka bagenzi bacu. Niyo mpamvu ngira ngo menye nimba mu rugo iwanyu umugabo mubanye akunyuze cyangwa se ako kababaro ufite n'ibyishimo tube twabisangira. Misensek. Ese wareka nkakugurira ko kunywa. Musore ese nago nyumva genda umugore wubatse nundi munsi. Umugabo wawe sari hehe? Ari hehe? Umugabo wawe ari unko be drink pila de nawe ngo mugurira akantu mukaraga karawunda ahubwo. Umugabo wanje ntawe uri mu mujyi. Mbega umugore. Abagabo nk'abo rero ndabakunda badakunda kuba bari mu ngo zabo bagiye ku mamisiyo. Uyu musore amenya Karo nongeye nawe duserebure ibura ry'umugabo wawe muri uyu mujyi. Nimba umugabo wadahari ngiye ndahari. Mbega umugabo. Umugabo wanjye ariko muri weekend ageza muri uyu mujyi. Nurisi weekend yari yagera. Undebere. Urabona madam. मैंने आपको जो ड्रिंक ऑफर दिया है icyo cyifuzo ningwe cyo kugurira icyo kunywa मैं यहाँ सिर्फ hano ndamara isaha n'igice ushatse wavuga vuba narisubira यहाँ से निकल जाऊंगा kandi ningenda ndagenda byiteka nukomeza kubeshya inshuti zawe gutya umunsi umwe bizagusaba igiciro gikomeye cyane dore ifoto etse kubera icyo akanya keza mu buzima akunda kurangira vuba. Mu minsi ibiri gusa umugabo wanjye araza kuba agarutse ibaza abagore bacu twishakiye. Iyo ari kumwe n'agasore arakabwira ngo kuki ibyishimo ariko bitaramba cya kigabo twashakanye ejo bundi kizahita kigaruka. Kuki kije kutubuza ibyishimo iyo kiba gitinze unyumvira amagambo. Nakubwira ngo Bibiliya ni igitabo cyiza nubyumve. Ati kudashaka biba byiza kurushaho. Gushaka ariko ni byiza. Bibaza umugore kuvuga ati umugabo wanjye nukuri simbi babwiye ndi hano. Sinjye ubyivugiye. Katurore umva amagambo y'umugore. Wumva amagambo akanya keza kukikarangira vuba. Mu minsi ibiri gusa cya kigabo twashakanye kiraza kuba kigarutse cyongere kinkorakoreho
kiriya kigabo umubiri wanjye kiwufata nk'ari igikoresho. Ibaza ariko ari kuregera imbobo. Nakifuje ko nakabaye ntarahuye nawe sheri. Iyo nahura nawe ntabwo nari kumenya ubuzima buteye isoni nari mbanyemo n'umugabo wanjye. Umugabo nawe akatubwira ati amagambo ya Sonia yaransazaga. Pawulo yavuze yari intumwa nziza y'Imana, kera bamwitaga Sawuli atarakizwa. Sonia. Ariko uri kwirengagiza ko uri kumwe nanjye. Kumva umeze nk'aho hari undi muri kumwe. Ndagenda kurikira filime, umugambi baje kunozaho ukuntu bagomba kwica uriya mugabo. Umupfubuzi n'umugore barashaka. रोहित के जाने के बाद Karakana ka Anushka niko kazasigarana imitungo y'umugabo. आधी जायदाद karakana kazaba kabaye akamiliyoneri ku myaka mikenya. बन जाएगी वो. Nikuze imyaka 18. करोड़पति जब तक कि वो 18 gusa mama we amafaranga yose azayasindira yose. Sasa uyu mugore yasinyanye ivangura mutungo n'umugabo we. Ku buryo amafaranga y'uriya mugabo apfuye, uwo mugabo amwita uriya mugabo twabonye Rohit, aramutse apfuye amafaranga yasigaranwa n'akishywa ke. Ariko ako kishywa kuriya mugabo ngo gafite mama wako umusinzi, ubwo ni mushiki w'umugabo. Amafaranga azayangiza. Ariko nawe bazaguha kimwe cya kabiri cy'imitungo wagabanje. Nasanze muramukazi wanjye afite umuriro ameze nabi. Bivuze ngo uriya mugabo wapfuye hari undi mugore yari afite mbere utari Sonia. Sonia ni umugore yishumbushije. Byari ijoro rikonje, amadirishya yose afunguye. Ari kutubwira umugore wa mbere uriya mugabo wapfuye. Uwo mugore yari yiyoroshe. Dushaka umuntu wamuvura ariko umuforomokazi we yari yabuze. Ubwo nagiye mfata ikiringiti nyizengurutsa muramukazi wanjye. Aratubwira umugore wa mbere uriya mugabo wapfuye. Ako kanya nibwo umuforomokazi yinjiye. Arangije ntiyagira ikintu kimwe atubwira. Umuforomokazi yarahagaze gusa. Nawe uzakwica uriya mugore muri gukorana. Sasa uyu mugore ari kugerageza kuvuga ko Sonia ari nawe wishe umugore wa mbere uriya mugabo w'umukire, akahita ashyingiranwa n'uriya mugabo w'umukire, none ari kumubwira ati nawe azakwica nimba muri gukorana. We ibyo umbwira nabyo nzi. Bambwiye ngo ikirego cya Rohit batangiye kugikurikirana. Ikirego cyahagurukijwe ndetse na mushiki we, ndetse ari kuvuga ko yishwe. Wafashe kimwe cya kabiri cy'imitungo nanapfa aho kugira ngo ngire n'umuntu n'umwe amakuru iriya mitungo. Begi ninja we, umusore yararebye arikanga. Bamubwiye ati uriya mukobwa yaragukoresheje nawe yakwica. Ariko Rohit Kanani weho wamwishe. Weho wamwishe wabyibagiwe. Ntabwo rero njye wamwishe, niwe wishe umugabo wanjye. Yego, umugabo wanjye naramwishe, ariko niwe watumye mwica. Niwe upanga buno bwicanyi bwose mu mutwe wawe. Nyagasani, wakomeje kunkoresha. Ni nawe wahamagaye polisi urabaneza. Ni nawe wabohereje rinete z'umugabo wawe kugira ngo ubaneze. Nabaye umusazi ndetse nabaye impumyi bitewe n'urukundo ngukunda. Nyagasani, kubera kugukunda dore inyiturano umpaye. Oya wibeshya, ntabwo wigeze unkunda kabiri, ahubwo wari umfitiye irari. Umubiri wanjye niwo wifuzaga. Byose byari inzara y'irari wari umfitiye, nta rukundo wigeze ungirira. Rero nanjye nagombaga kugufatirana kuko wari umfitiye irari, wumva ushaka ko umubiri wanjye nanjye nkagukoresha. Ibaza umukobwa uri hano. Nanjye warankoresheje noneho kugira ngo ugere ku butunzi bwawe. Ese basi ibiriya minsi yose twamaranye turi kumwe, waba warigeze unkundaho byibura gato? Byibura warigeze ungirira urukundo na gato muri iriya minsi twari turi kumwe? Oya, oya, habe na gato. Ntabwo ariko meze pe Kabir. Nta muntu n'umwe nigeze nkunda mu buzima bwanjye, ariko narikunze, njye ndikunda gusa. Nyagasani, n'abagabo rega murikunda, nta muntu mukunda, ariko njye naragukunze. Naragukunze pe, naragukunze n'ubu ndagukunda. N'ubu ngubu ncana nzi ko wapanze kunyica.
uko byagenze ibye